Hallelujah. Hallelujah. Turashimiye Imana ko twageze hano hantu Imana yahabwa icyubahiro. Amen. Sinzi ikibazo cyabaye muri iyi minsi mu makanisa. Abantu ntibari mu kwikiriza haleluya. Ni ikihe kibazo mwagize imbaraga zo kuva imuhira mukagera hano? Kwikiriza ngo amen nicyo kintu muzimu kubona kigoye. Hallelujah. Hari abandi baba mama bareba nk'abantu barakaye. Hano ndeka tubahwiture ni nkawe wenda mwari mwibagiwe. Umuntu wese utagwaye utafite ikindi kibazo waje gutarama no kunezererwa Imana. Ni byiza kunezeza Imana kuruta abantu. Haleluya. Mwikirize ntakenda kuba hano kugira ngo gihungabanye umunezero w'abantu. Turashimira Imana ko twaje guterana Imana ihabwa icyubahiro. Turi excuse aho gatoya twakereje twagize igihe twoje tugira umushitsi uvuye mu Rwanda. Aratinda nyine mu rugo turatindana tuganira. Ni utuzanye atugeza hano. Rero dusabye imbabazi cyane mutubabarire gukerezaho kandi ndabizi ko mwawe nda mwatubabariye. Kugira ngo muduhe umwanya nuko mwatubabariye. Rero turashimira Imana yadushoboje Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Eho turashimira Imana ko mwadutekereje mukadutumira Imana ibahumugisha. Niba mwarabonye ko hari icyo twakora muri iki giterane Imana ibagire neza. Turashimira Imana kandi kuba muri itorero ubushize turi hano twaranezerewe. Twagize ibihe byiza pasiteri n'inshuti yacu. Turashimira Imana none kongera kugera hano no kubona abera bose baje guterana Imana ihabwa icyubahiro. N'abakozi b'Imana twahuriye hano abashumba duciye bugufi imbere yanyu Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Yemwe mumbabarire munyikirize. Ari umuntu wavuze ngo iyo ngo mu materane nko kumwikiriza ngo iyo ntacyo biza bimubwira. Njewe biza bikimbwira. Iyo abantu batababikiriza nza numva bitamereye neza. None munsayidiye uyu mwanya mutoya munyikirize. Haleluya. Yahagaze mu cyimbo cyanjye n'urubanza rw'ibyaha byanjye. Inshuti yanjye rwatumye mbira. Yahagaze mu cyimbo cyanjye n'urubanza rw'ibyaha byanjye n'urukundo rw'inshuti Yesu.
dukomeje gushima natwe wenda turaza kugenda kare muraduha uruhusha tugende dufite gahunda kuri studio ari gahunda duha dukora kuri studio uwo tuyifitanye guhera saa moya zuzuye ubwo rero wenda nimubona tugiye n'izo gahunda turimo zo muri studio nyine baza baje muri studio barumva ibizabije gukorerwayo dufite iyo gahunda saa moya rero muraza kutwihanganira mubonye dusohotse niyo mpamvu abakijijwe bose baragutegereje isezerano ryawe bakomeje kuri wabo twe n'abasogo uyu mubumbe wacu abakijijwe bose baragutegereje isezerano ryawe bakomeje kuribamo twe n'abasogokuru bagukunda twese abagukunda kwa turi utangwa twara tuzayiduka tuzayiduka usenawe abagukunda twese abagukunda kwa turi utangwa twara tuzayiduka tuzayiduka usenawe garuti amina bibetu urarazana bicu amasuse azomeba nanone ame umukwe n'umugeni baramagara watingwino nibana amagaruti amina bibe bicu gorarazana bicu amaso yose azamurema nanone ame ame abagukunda twese abagukunda twaba turi cyangwa twe ay, tu senawe, tu senawe. Awangu kunda twese, awangu kunda. Kwa turi ucangwa twaraku. Tuzayinduka wewe.